Nkeneye guseka. Igisubizo nta kindi, Didiye Comedy. Genda ukore subscribe kuri channel. Oh shit! Didiye Comedy. Abasa mumeze mute se? Olivier wiyemera. Olivier wiyemera. Yemera man. Bitazakira. Reka nkwereke. Wariyijyana, wariyemera. Urumva? Urabona ntabwo wamushobora. Uriya mutipe yazanyemo ibintu by'ingumi n'imigeri, ubundi njye ntabwo yuko nshobora. None se abandi barwanisha? Sojya nga None se arwanisha. ako mwe ntimwabirebaga? Twabonye ko tugiye kurwana dukubita n'iki? Yazanye rero buri ziriya ngumi yari azizanye mu buhe buryo? Oya, ese mu kurwana umuntu agomba kuzana ingumi, akazana Uzi imigeri. uriya mutipe waje Uretse ko udatera. Nanaramutse nabi buri uriya munsi. Ubundi njyewe usanga iyo ugiye kurwana. Bari kujya kwiyogoshesha. Wari warariye shikarete? Oya, si ibya shikarete, ariko Yego, nyine- mumbarize. Ariko ubundi uretse n'amagambo, urumva? Urabona uriya mutipe uhagaze hariya? Uri nako ndabona arimo kuza. Uriya njye namukubita ewana ku buryo si ko naruruje. Hasi genda umukubita turebe ko. Muzane. Namukubita buriya. Sha, yarakumereye nabi, yarakwishe. Ndetse nze nkwereke. Uriya muniga ari None se kukwereka bro. mwataka? Uriya muniga. Yaba we. Yewe. Ugenda umukubite. Yewe. Ngaho genda. Wavuze ko ushaka kwiyahura? Genda umukubite. Genda namukubita. Umukubite. Dore nguriya hariya hari. Mbese ngo yananiwe. Mufashe tureka amuhanye. Reka mbe. Oya, mukubite kubite. Agakoti ubukama nk'umurage. Mbese urabishaka se njye nuko ndabatinya. Nyine watubwe. Mucetere se bazi. Oya, ntabyo. Nyine. Ubu byarangiye. Ni ukuvuga ngo- Agakoti Njye mumbwira ngo ngende. Agakoti yakambaye nk'umurage, byarangiye. Njye mbwira ngende. Mva se mwana. Yatubwiye ngo icyo gihe ngo yari ameze nabi, noneho ubu ameze neza. Ameze nabi. Ntabwo ubwo. Uriya munyizere, munyizere. Igihe kizaho 2000 ndaza ndayabaha, nta kibazo rwose. Njye ndemera ari uko umbwira ngo uramukubise. Genda umukubite. We yatureba. Umuhungu genda umukandagira uburyo bwo kumwiba. Sawa. Ndamuzi nawe atashidukira ushaka kurwana. Nze njye mba Meze bite se sha? Biracamo. Amakuru se sha? Ni meza, ariko ubona ukuntu Karame amaze gutera imbere. Arabaza. Ubwo bugambo nibwo nzaniye, nibyo nagukoreye ejo bundi se. Ibyo bintu by'amazu, ibintu ubona ko hateye imbere, n'umuriro transfo barayihinduye nayo. Sha, nanjye nabiroraga ariko urambangamiye, ndi kuri phone. Wacaho nkakomeza mwana. Mva se bro. None se ugarutse kugira uko? Uje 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 kugira. Uriya mutipe ameze nabi pe, ararwaye, afite n'utuntu tw'uturwara, ariko ntamukubise. Ahubwo kuba yararwaye nibyo byari kuguha motivation yo kumukubita. Nyine wenda nanyuzemo akantu k'amabuye, ndavuga nti reka no kumubangamira, reka mbe mwihoreye, ariko mushakana namukubita da. Mbese ubu ni ku manywa hari? Ku manywa hari. Ese wari ugiye kugira ngo ubone umusore nkanjye baramukomeza kunsereza, ndanamwica. Ese tuva tuvuganye ngo Genda umukore mu matama. Ukuye urikuye uriva turagenda. niko mbwira avuye hano Reka mbere tuvuganye. njye buriya ntabwo abantu bansereza, njye buriya mutazajya mumbona kujya tugendana nawe ushobora kunsereza nkatamukuramo umwuka. Uriya musore ngiye kumwica none, uzi no kumukubita. Ngaho se ugenda umwice, genda. Ngo we genda ubikore. Genda ubikore. Genda irindi rimwe. Genda umukubite. Mukubite. Wowe genda umwice kuko mukaka. Noneho kamaze we. Wazishati. Sha, icyo gihe se wa muntu ko nari ndi mu bintu bya dana. Akubite shaka. Uri kuzana ubugambo bike. Nta kibazo. Ikibazo cy'iki? Eh? Niba uri muzi usanga aho mpagaze buri mwanya ntabwo uremera amana. Wambabarira. Ntiwabarira iki? Wambabarira gato, ntabwo ngaruka izina ry'Imana, ntabwo ngaruka rwose. Ntabwo nkunda imikino bro, sibyo? Ntabwo nanjye ndi gukina, ariko Nugaruka ndagukoma. Ni bariya. Bande se bari kukuyobora? Eh? Cyangwa kubita nabwo ubwo bugambo ntabwo mbukunda man. Ahabwa icyiza, sibyo? Ariko nkusaba akantu, waretse nkagukubita. Ukubita nde? Nkagukubita, wenda bet yashyize twashyizeho tukayigabana. Wasizeho bet? Eh, twari turi kuvuga ngo Ahubwo se watse nkagukuramo igifu ukagenda ukibereka, iyo bet ikarangira. Eh? Hoya. Mbembe arasengwa mbona wajya gicoca. Iki ntabwo nkunda imikino man. Oya, ntabwo. Uregera rero nyinisha man. Nyine kuvuga ngo Kanya kugira ntabwo nkunda imikino man. Utamenya akanya. Nanyu. Nahita mbakoma bro. Nabakoma. Rukanuka. Nabakoma mwabicucuma. Undi munsi. Yo. Sha ni abaginga man, baba bari kuzana ibintu bya zagara muri karitsiye kandi barabizi, baraninya chéri. Ni abakubita burangiye, ndakubita, barabizi nabo man.